Hanyuma mwatomboye ekipe ya Pyramid muri jonjora rya mbere ry'imikino nyafurika ya CAF Champions League. Ni tombora mwabonye gute? Nk'uko bivuze abantu bose, eba Pyramide, Pyramide, Pyramide yabaye ikibazo. Twebwe icyo twavuga nk'abakinnyi, twebwe turi tayari kuvuga ngo twatomboye Pyramide. Yego, Pyramide turahura cyane, ariko ni match twiteguye neza nk'izindi zose. Ni match tuzitwaramo neza, yaba hano yaba n'iwabo. Ni match tugiye kuba concentré cyane cyane cyane, ariko Yego, abantu baravuga ngo ni neza. tombora mbi, ngo APR yavuyemo. Nako abantu barimo baravuga ngo ni tombora mbi, ekipe yatwaye igikombe cya Champions League giheruka, ati ni tombora mbi. Icyo nakubwira cyo, ni tombora mbi kuri bo, ariko kuri bo abo ngabo babivuga ntabwo mbazi, ni nicyo kibazo kuri bo, ariko kuri twebwe nta kibazo dufite. Tugomba gukina twatombora, ni nk'urugero twatomboriye ayandi ma ekipe, yaba Al Ahly, yaba za Kaizer Chiefs, yaba zanyi, twebwe turi tayari yo gukina ikipe yose twatombora. Rero nta kibazo kirimo ngo twatomboye Pyramide, tugomba gukina match ikagenda neza. Ese kuro imikino ibiri yabaye, yaba uwa 2023 n'uwa 24, yose warayikinnye, wayibayemo, ibyo ari byo byose, ubona mwaraguye hehe? Ese aho mwaguye uyu munsi hari ibisubizo ku buryo bitasubirano uwo mufana wa APR cyangwa se undi muntu utekereza ko APR yaba yaratomboye nabi akaba yagira icyo cyizere cy'uko APR izajya muri round ikurikiye? Nk'uko bivuze, ama match yagiye aduhuza, yenda harimo amwe tutitwayemo neza. Hari n'andi twagerageje turahangana, ariko mu mupira bibaho biranga. Ariko ubu ngubu Pyramide turayizi, natwe iratuzi, turi ekipe nziza, nabone ekipe nziza. Tuzajya mu kibuga dukina, ariko intego ni ugukomeza muri indi tsinda. Ni iki mwari mwarabuze muri ya myaka? Nicyo nashaka kuganaho. Hari ubona hari aho Cyatumye mutitwara neza muri ku ya mikino, match, noneho ushingiraho noneho ko uyu mwaka Uyu mwaka hari icyizere. Ko hari icyizere cyo kuba mwayikuramo. Sinavuga ngo hari icyo twari twabuze, ibintu byose byari biri ku murongo, ariko nyine ni football, ntabwo twabyifuzaga ko byagenda kuriya. Ariko ubu ngubu uyu mwaka tugiye kwitegura neza, n'abakinnyi muri rusange n'abatoza, twese dushyire hamwe tugere ku ntego twifuza. Hari garantie watanga ku bakunzi ba APR? Abakunzi ba APR babe ekipe hafi, si bacika intege, baze basapotinge ekipe guhera ku cyumweru kugeza n'andi ma tournoi tuzakina ejo bundi nyuma y'iriya match yo ku cyumweru. Babe ekipe hafi, ibyiza biri imbere, ibyiza biri imbere. Badutize umurindi, natwe dukora akazi kacu. Yes kapiteni, tukimara kubona tombora twabonye afande CDS adatindiganyije rwose, yahise atanga igitekerezo cyiwe. Mu buyobozi bwa PRFC hari ubutumwa bwihariye bigeze bagenera abakinnyi muri groupe yanyu, wenda babahaye nk'ubutumwa bigendeye kuri tombora ya CAF Champions League? Urakoze. Nk'uko yenda itangazo ryarasohotse, umuyobozi wacu message yabahaye mwese mwarayibonye. Si ngombwa ngo umuyobozi aze atubwire ngo tugomba gukora iki n'iki, ni akazi kacu, nawe tuzi uburemere bw'iyi match. Match twiteguye neza muri rusange, nicyo navuga. Urakoze cyane. Courage. Muri gutegura inkera y'abahizi, navuga ngo ni icyumweru kizatangirwa n'umukino uzabahuza na Power Dynamos, ariko bizakurikizaho ikindi cyumweru kirekire kirimo imikino irimo Azam, irimo Police, irimo AS Kigali. Iyi nkera y'abahizi ivuze iki kuri kapiteni n'abakinnyi uyoboye? Urakoze. Icya mbere navuga ni uko ni match twiteguye neza. Ni match abakinnyi bazi agaciro kayo. Twebwe duhigira mu kibuga, duhigira mu kibuga, turiteguye ko match yo ku cyumweru tuzayitwaramo neza. Ubundi mu Kinyarwanda iyo bavuze guhiga, biba bisobanuye ko abantu bari bwicare nk'ahantu bakagira umugoroba nyine, buri umwe agashyiraho imihigo ye, ikintu agomba kuzakora. Ibyo bintu mwarabikoze, biri muri gahunda iri gutegurwa na ekipe? Icyo navuga ni uko abantu koko bazaza bicare barebe match, ariko twebwe guhiga kwacu ni ku cyumweru. Ku cyumweru tugomba gutsindira match, tugategura izindi dufite imbere yacu. Hanyuma captain, navuga ngo wenda turi gucumbikiye none ko icyo kibazo muzahura na Power Dynamos, ariko navuga ko ari nk'umwe mukinnyi n'ubundi ukomeye cyane. Hari makipe n'ubundi nk'uko Rugaya bigarutseho, arimo za Polisi na za Azam. Ayo makipe yo ubona ku rwego rwa competition ariyo azabafasha cyane cyane mu kwitegura neza imikino nyafurika? Nk'uko ubivuze, tuzarangiza iriya match ku cyumweru. Hari agatunga kazaba karimo ayo makipe. Ni amakipe meza, ni amakipe afite abakinnyi beza, abatoza beza. Rero yaba ari twebwe, yaba ari bo, zizabafasha gutegura mu byo barimo gutegura mu minsi iri imbere. So rero ni match tuzitegura neza kugira ngo zizadufashe kwitegura, yaba ari shampiyona, yaba ari muri Champions League. Ni match izadufasha cyane. Nubwo hari umunsi wo guhiga iyo nkera, umunsi w'inkera abahizi, ariko hari ikiri ku mutima. Ngira ngo hari icyifuzo gihari nka kapiteni wa APR, ibyo ari byo byose umwaka w'imikino 2025 26 hari icyo muwinjiranye. Icyo twinjiranyeho, APR ikiyiranga ni intsinzi. Ibintu byayo byose ni intsinzi. Rero uyu mwaka tugiye kuwitwaramo neza, yaba shampiyona, yaba ayandi marushanwa tuzajyamo, tugomba kwitwaramo neza byanga byakunda. Twese nka groupe n'abakinnyi na staff n'abayobozi n'abafana, twese tugasenyera umugozi umwe. Kapitani, usubije amaso inyuma ukareba ekipe igiye gutangira iyi saison, harimo amasura mashya, ubuyobozi bwarongeye buraranforsa kugira ngo mwitware neza kurusha uburyo mwitwaye umwaka ushize w'imikino. Mwanakinnye muri imikino ya gicuti mbere ko mugera muri iki gihe cy'inkera y'abahizi. Mufite na staff technique nshyashya. Kugeza ubu ngubu ubona, uhereye kuri staff technique, abatoza banyu babona gute, ushingiye ku mikino mwakinnye ya mbere ya gicuti na squad mufite n'abakinnyi mufite na éléments nshya bazanye, ubona hari igisobanuro bifite, bizabajyana bikabajyana na kure mu mikino nyafurika na hano imbere mu Rwanda kuri shampiyona, cyane ko ubushize mwayitwaye abafana batanyuzwe mu mikinire? Nk'uko ubivuze, bongeyemo amaraso mashya, yaba abatoza, yaba abakinnyi, harimo amaraso mashya. Reka mere ku batoza. Ni abatoza beza, ni abatoza bazi shampiyona y'u Rwanda, bazi n'iyindi mikino tuzajyamo. N'abakinnyi baguze ni abakinnyi bazi imikino tugiye kwerekezamo icyo isobanuye kuri bo, abenshi baranayikinnye cyane. Rero ndakeka groupe ni nziza, abatoza ni beza, abakinnyi amaraso mashya yajemo ni abakinnyi beza, ni abakinnyi bazadufasha muri byinshi muri shampiyona y'u Rwanda, habe n'indi turimo gutegura. Hanyuma mwatomboye ekipe ya Pyramide muri jonjora rya mbere ry'imikino nyafurika ya CAF Champions League. Ni tombora mwabonye gute? Nk'uko bivuze, abantu bose eba Pyramide, Pyramide, Pyramide yabaye ikibazo. Twebwe icyo twavuga nk'abakinnyi, twebwe turi tayari kuvuga ngo twatomboye Pyramide. Yego, Pyramide turahura cyane, ariko ni match twiteguye neza nk'izindi zose. Ni match tuzitwaramo neza, yaba hano, yaba n'iwabo. Ni match tugiye kuba concentré cyane cyane cyane, ariko Abantu baravuga ngo ni tombora mbi, ngo APR yavuyemo. Niko abantu barimo baravuga ngo ni tombora mbi, ekipe yatwaye igikombe cya Champions League giheruka, ati ni tombora mbi. Icyo nakubwira cyo ni tombora mbi kuri bo, ariko kuri bo abo ngabo babivuga ntabwo mbazi. Nicyo kibazo kuri bo, ariko kuri twebwe nta kibazo dufite. Tugomba gukina. Twatombora, ni nk'urugero twatomboriye ayandi ma ekipe, yaba Al Ahly, yaba za Kaizer Chiefs, yaba zanyi, twebwe turi tayari yo gukina n'ikipe yose twatombora. Rero nta kibazo kirimo ngo twatomboye Pyramide, tugomba gukina match ikagenda neza. Ese kuro imikino ibiri yabaye, yaba uwa 2023 n'uwa 24, yose warayikinnye, wayibayemo, ibyo ari byo byose ubona mwaraguye hehe? Ese aho mwaguye uyu munsi hari ibisubizo ku buryo bitasubira no uwo mufana wa APR cyangwa se undi muntu utekereza ko APR yaba yaratomboye nabi akaba yagira icyo cyizere cy'uko APR izajya muri round ikurikiye? Nk'uko bivuze, ama match yagiye aduhuza, yenda harimo amwe tutitwayemo neza. Hari n'andi twagerageje turahangana, ariko mu mupira bibaho biranga. Ariko ubu ngubu Pyramide turayizi, natwe iratuzi, turi ekipe nziza, nabo ni ekipe nziza. Tuzajya mu kibuga dukina, ariko intego ni ugukomeza muri indi tsinda. Ni iki mwari mwarabuze muri ya myaka? Nicyo nashaka kuganaho. Ubona hari aho cyatumye mutwitwara neza muri mu ya mikino, noneho ushingiraho noneho ko uyu mwaka Uyu mwaka hari icyizere. ko hari icyizere cyo kuba mwayikuramo. Sinavuga ngo hari icyo twari twabuze, ibintu byose byari biri ku murongo, ariko nyine ni football, ntabwo twabyifuzaga ko byagenda kuriya. Ariko ubu ngubu uyu mwaka tugiye kwitegura neza n'abakinnyi muri rusange n'abatoza, twese dushyire hamwe tugere ku ntego twifuza. Hari garantie watanga ku bakunzi ba APR? Abakunzi ba APR babe ekipe hafi, si bacika intege, baze basupportinge ekipe guhera ku cyumweru kugeza n'andi matuna tuzakina ejo bundi nyuma y'iriya match yo ku cyumweru. Babe ekipe hafi, ibyiza biri imbere, ibyiza biri imbere. Badutize umurindi, natwe dukora akazi kacu. Yes, kapiteni, tukimara kubona tombora twabonye afande CDS adatindiganyije rwose yahise atanga igitekerezo cyiwe. Mu buyobozi bwa PRFC hari ubutumwa bwihariye bigeze bagenera abakinnyi muri groupe yanyu, wenda babahaye nk'ubutumwa bigendeye kuri tombora ya CAF Champions League? Urakoze. Nk'uko yenda itangazo ryarasohotse, umuyobozi wacu message yabahaye mwese mwarayibonye. Si ngombwa ngo umuyobozi aze atubwire ngo tugomba gukora iki n'iki, ni akazi kacu. Nawe tuzi uburemere bw'iyi match twiteguye neza muri rusange, nicyo navuga. Urakoze cyane. Courage.